Ehe, uzi ko bwakeye ibyate, ndasanga babimaze we. Kangira vuba vuba ahubwo, ubu nagutinda, nta mwanya mfite hano. Umugore wanje, ndagiye, nta umva, nta mwanya mfite hato. Umugabo wanjye buriya sinzi n'umurangiye akazira benjizo. Ariko uri kumuhagarikira nawe, uzi ko nakereye ku kazi koko? Hagarara nkurangira akazi gafatika. Ubu wasanga agiye kumbwira ibintu bya feri. Baka ni kwihuta. Ako kazi nakuboneye rero nagiye kukubwira. Wasanga ari ak'umuzungu, mbwira vuba vuba. Oya, ni ari ak'umuzungu. Ni ak'umwarabu, oya, nako ni ak'umwirabura. Umwirabura? Kuko si umwirabura, hajya umwirabura ni ibikira. Umwirabura nyine ni umuntu uba usa nk'ukuntu ukeye, ni umuntu nyine Oya. utari inzobe cyane, uba ari akayumbu nyine nk'uko ubona cyangwa se nawe uko wibona. N'ubundi ntayaba ameze nka wowe, uri mwiza cyane. Oya, mbwira vuba vuba ahubwo, ugira vuba vuba, ndi no gukererwa reka gira. Ako kazi ngiye kukurangira gateye gutya: ni akazi ko gutindura wese, kuza urazinduka mu gitondo umunsi ugakura amafaranga, ntari menshi, ntabwo akubye kabiri nkayagukorera. Ariko uyu mugore uzi ko yambonye impagarara ngo ngwe. Oya, 200 ku munsi, kandi wakoreraga 1000. Njyewe imisarani? Imisarani. Kare kago naza ndahingira 1000 nkitaye. Utindura imisarani, noneho aba bakozi birirwa bahinga ruguru iyi bose bakabona ifumbire ryo gukoresha. Gira vuba wa mugore, ubundi kandi ndabizi nta byo kurya ufite. Ubwo reka nkubwire, cya kiro cya kawunga naraye mashye hano kwa Nuza ntabwo twakishyuye, none ko utari kuzinduka ngo ujye gukora hakiri kare tubone ubwishyu, uzi ko turayakura hehe? Ushatse kuvuga ko se none waba wafashe vanse? Nakwica we, mana we! Nafata avanse, wari uzi ko ndayakura he? Twari kuriya tutariye. Ah, yewe, aho nakwakirana. Umva benzizo, nihanganiye byinshi, ngiye kugutumura mbona urenga vuba vuba. Ibyo se wabimbwira njyewe? Nje mva imbere Ahubwo vuba vuba. genda ujye gukora. Mva imbere vuba vuba se. Ntabwo nabyemera. Mbe mbere vuba cyangwa ushote se, mbona ugenda vuba vuba. Abagore b'iki gihe ko kubunza abigere ku kazi, ntabwo ko nta nagenda. Umva madamu, vayo hano vuba vuba, bakora hano vuba vuba. Yego, naje mugabo mwiza. Umva rero ukuntu bigiye kugenda: ugiye kuza wambara ipantaro, ugenda uyividure, so uzagashobora? Yego Yesu, ubwo si byo bibaho? Njyewe ugiye kuba umugore wanjye, njyewe mba umugabo? Ni ukugira duhurize hamwe, twirinde no kugira ngo uburinganire nyine bwa byandi bavuga tubigendereho nyine. Reka reka, ibyo nabibaho, njyewe mwenda ndasinakora. Wa mugore, genda kubyiriye ugira amatwi. Ndayagira nyine. Murezi wa, ni ukugira duhurize hamwe wajya. Komera cyane, chérie wa deshe. Ndakomeye cyane. Uremeye suri chérie wa deshe? Ndabyemeye kuko chérie ndamukunda desha kuko yankunze. Chérie desha, man, desha ni fake. Oya, ntabwo desha yaba ari fake kuko ndamukunda cyane, ni nacyo namukunda. Abona ukuntu ananutsemo. Kunanuka nibyo nashimye. Ko mbona gutuka se, umukunje iki ko? Anuka hari igihe ari byo nakunze kuko anuka akaba ari nabyo mbona byanshimisha. Kanura amaso ngo aragukunda. Umva, arankunda nawe ngo tuteze kuzatanga. Mbese ikigushimishije muri ibyo avuga ni ibi? Icya mbere cyo ateye neza nk'uwo nifuza. Ateye neza Kandi nk'utifuza. atera imitoma pe. Mitoma ya ruragwana rero ni imitoma ari kukubwira, arakubwira ngo ufite umutwe munini nk'uwanje, nta mwana bari kugusebya. Mbese ubundi ubona atari byo? Nakuwanje nibyo biba ari byiza, ufite umutwe nk'uwanje. Ako desha we ni fake pe. Ubwo se ni igiti gituma umwita fake kandi mbona mbese ateye ukuntu neza uko nifuza mbese? Impamvu yuko agusebya kandi nje mbona ntacyo utwaye nyine. Mbega agenda nsebya mu nzira. Kigenda kigutuka. Akuzi ko burya nubwo namukunze ndi kumva nakisubira. N'ukuntu uri mwiza wakisubiraho kiri ukakiri. Mbese nk'ubwo abantu ukiri ikikweri ko mbona dukundana neza, ubwo njye nkagira ngo birakomeye, naho byageze iyo ngiyo. Mani, desha uzi ukuntu ari ikijura? Uriya ejo bundi namufatiye munsi y'urugo kwa ntuza kwa muturage muturanye ariko ibi igitoki. Mani, desha ni ikijura, ushaka wamurika nta ni umusambo. Mbese asigaye ni niba ari uko bimeze rero ndapanga kumwanga, ntabwo nakundana n'umujura, ahubwo ndapanga umunsi duhure. Noneho mubaze nabinyemerera, umva ntago nabitindaho kuko sinari namenye icyerekezo icyo ari cyo, ariko naramuka amakaniye ndahita mwanga. Ahubwo si ubwo urahita unyikunde? Oya, ntabwo nahita nkukunda, ahubwo ndabanza nshaka amakuru neza, ariko ndabitekerezaho, mbese hari igihe byacamo tugakundana se. N'ingegera n'ubundi ndabizi neza, uriya ni igisambo, ahubwo ushaka wankunda hakiri kare, ndabizi ni igisambo ntabwo agukunda, ahubwo nyine bamweretse na videwo y'ukuntu ari kwiba igitoki. Ukuntu namukunda bigeze koko se yabikora, sinzi niba byashoboka kuko ko nta mwanya ako simana. Ubu nkurikije ibyo Shoromo yavuze ko byaba ari byo, ariko sinzi n'abahungu b'injajwa bashobora kuba babaho, kanagereze nayo igisubizo cyane. Muri iyi minsi sheri wanjye ntabwo nari muherutse, reka njye kumureba ndebe niba ameze neza. Njye bitewe n'ukuntu nkunda sheri wanjye, sheri wanjye ndamwemera gatanu ku kane, nta n'undi wamunyumvisha nka sheri wanjye ngo mbyumve wa. Yes sheri. Ubwo sheri n'amakosa usigaye ukora, wowe urifata ukabifata iby'abaturage, ubwo se wumva nta soni biguteye? Jewe se? Wowe koko. Aha ubuse ninde wabikubwiye? Sharama se sinumvisha bimbwira ngo yanagusanze munsi y'urutoki rwa muturanyi wacu uri gucamo igitoki. Ariko se wowe wemera n'iby'injajwa rwose? Erega birumvikana ko yaba yakubonye, none se nshingira he mpakana yuko atakubonye? None se sheri ubona mfite isura nk'ibisambo? Byanashoboka kuko uko uteye n'indebo yawe. Sheri ujya kunkunda wankundiye isura? Njye nagukunze nzi ko ufite imyitwarire myiza, ariko mbona igenda ihinduka. None se reka nkubwire, kuri wowe si ibyo wumva ni Shalom, ubusanzwe ubujura ubunzi. Ubundi ntabwo nagukekeragaho, ariko uko nsigaye nkubona nsigaye mbona usigaye witwara nk'ibisambo. Nk'ibisambo? Ubwo turasa nyine nawe uri urusambo. Birumvikana ko igisambo nawe birumvikana ubaye igisambo mwaki. None se reka nkubwire, wahuye na Shalom arabikubwira, wahise ubyemera ako kanya utanambajije ngo. Njye sinari gushidikanya kuko n'ubundi bigaragara byo bitewe n'iminsi duhisemo ukuntu yasaga ikugaragaza, mbona waba usa nk'igisambo neza. Ariko sheri umenye ukunda Shalom. None se birumvikana amakosa yaje akakugaragaraho ushobora guhindura umukunzi. Sawa none uzi akazi nsigaye mfite muri iyi minsi? Gensi uzi ko batangiye kunyita Bill Gates? Uramuzi se wo muri Amerika wowe? Bill Gates. Hano wawe ngo ndi igisambo hehe? Numva atari ngombwa kwirirwa ngusobanurira akazi nsigaye nkora muri iyi minsi. Wenda kumva uri kumboneza. Oya, wibitindaho ngo iby'amagambo iki n'iki, ahubwo ngenda gukunda, ariko ngiye gushaka iperereza numve ko ikibazo cyawe cyaba ari cyo cyangwa se atari cyo. Ako utazabigishoshwa.